Mwongeye kwirwa ku bakunzi b'ikinamico Urunana, reka mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muri hose, amahoro y'Imana akomeze kugenda abana namwe, mbifurije amahoro y'Imana muri rusange buri wese ahari, by'umwihariko ku muntu wese wamaze kuba yakanda kuri iriya buto ya subscribe, reka nkubwire ni uruw'agaciro nawe utaratera intambwe ngo ube wayifungura, reka ngushishikarize kuba wayifungura kuko uba ugaragaje ko udukunda kandi uduha n'agaciro. Reka ngo nkubwire ngo kuri iyi saha rero tuje kuba twabazanira inkuru nziza cyane ku bintu byinshi mwagiye mudusaba, by'umwihariko kuri bariya bakunzi banyu harimo Chris ndetse na Agnes. Reka nkubwire ngo Chris yabashije kuba yatera intambwe yemera kuba yabana na Agnes, gahunda y'ubukwe irimo gutegurwa, by'umwihariko ni ibintu bya nyabyo byaje kuba byagaragara, dore ko bamaze kuba bava no mu isoko kuba bagura imyenda y'ubukwe kugira ngo babone uko bategura ubukwe bwabo muri rusange. Bushombe nawe yamaze kuba yakwandika indirimbo azaririmba mu bukwe bwa Chris na Agnes, dore ko mwari musanzwe mubizi muri rusange ko ari we muhanzi dufite mu kinamico Urunana. Reka nkwifurize gukomeza kugubwa neza rero wowe tujye kubana muri iki kiganiro kuva gitangiye kugeza gisoje, reka nkubwire nti ngo uri uw'agaciro ndetse uri n'umuntu w'umugabo we wamaze kuba watera n'intambwe ugafungura ibuto ya subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Reka nkwibutse ko uba ugomba kuva hano ari uko ugiye muri comment ugashyiramo izina ry'umuntu ukunda, ukamushyiramo udutima twinshi cyane, byaba ngombwa ukanamukandira na like kugira ngo tujye tumenya icyo turi buze kuba twabahereza kiri buze kuba cyabashimisha. Buriya iyo nguhaye video ukangaragariza ko yagushimishije ndetse yanagukoze ku mutima, bintera imbaraga yo kuba nagushakira amakuru ukeneye kugira ngo nguhe n'izindi video nyinshi ziri bugushimishe, ubundi turusheho kugenda tubana neza cyane umunsi ku munsi. Reka nguhereze ikaze.